Zaburisha Imana ishimwe katwongere turirimbe gakeya cyangwa mbireke mwareka nkaririmba ko tutafashe ko tutafatanije guhanga mwareka nkiririmbira mwareka nkiririmbira rata Simba kitwa ngongwa ngongwa ibereye aho ibereye mu kigori kigori kirakura bashaka kugitema baburiye ngongwa sohoka ngongwa yarabasubije mwerega ndacumba icyanga reka mbacire umugani wagasimba kitwa ngongwa Mongwa ibereye aho ibereye mu kigori kigori kirakura bashaka kugitema baburiye mongwa sohoka mongwa yarabasubije mwerega ndacumba icyanga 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 mubibone icyanga mu barozi n'abasambanyi icyanga mu bajura Icyanga mu bagambanyi icyanga mu bicanyi icyanga mu nzangano mu ibanga bakagere ko Yesu ashimwe icyanga iherezo riragera Ikigori baragitema bagishira mu muriro mwihira mu kigori kuko ari byo yishakiye iherezo riragera Ikigori baragitema bagishira mu muriro mwihira mu kigori kuko ari byo yishakiye niyo wavugiriza ingoma mu gutwi kw'intumbi aho yakumva igikenya nticyumvihone niyo wavugiriza ingoma mu gutwi kw'intumbi aho yakumva igikenya nticyumvihone
Satani wawugirwa uraburirwa va mu byaha waburiwe n'abahanuzi bakubwira kwisishize maze wajya kubasubiza ngo uzaba wihanejo nini Satani wawugirwa uraburirwa va mu byaha waburiwe n'abahanuzi bakubwira kwisishize maze wajya kubasubiza uzaba wihanejo niyo wavugiriza ingoma mu gutwi kw'intumbi ntaho yakumva igikenya n'icyumbi honi niyo wavugiriza ingoma mu gutwi kw'intumbi ntaho yakumva igikenya n'icyumbi honi mu gutwi kw'intumbi ntaho yakumva igikenya n'icyumba ihoni iyo wavugiriza ingoma mu gutwi kw'intumbi ntaho yakumva igikenya n'icyumba ihoni n'ubu ingumba y'amatwi uyu munsi ugira umwanzuro ufata kuri aya makuru nawe yumvire igihe cyari ikirata kugira ngo imana indindi nkota indindi ibyo byose indindi urwo rungabangabo rwose narindimo igihe cyari iki kugira ngo nzaririmbire imbere y'abiyemezi mbabwire ngo nabo bataririmba imana ifite abaririmbyi ingorate haleluya igihe cyari iki kugira ngo nzagaruke kandi ninjya mu biyemezi badashaka gukorera imana uko bikwiriye ngo nimba hagarara imbere nabwo bazamenye ngo nibadakora imana ifite abakozi sava haleluya yesu niyamamare mukomera amashyi yesu arayakwiriye imana ibi irahandindiye imaze kundinda igihe kigeze turi aho ngaho abasirikare basinze baraza rwose n'akavuyo kenshi baravuga ngo kontineri reka bazitwike ngo ibyo bigihinga bihiremo ngo maze bazarebe nk'uko babitekereza agafashe esanse ari mu kadomoro aho amennyeho akubiseho ikibiriti umuriro uratangira urazamutse induru ziravuze aho ngaho reka data mana abaganda ni n'abagome barenze n'ubugome ejo ntirababwiye ngo i Bugande nagezeyo niba bakubesheye ugiye kugwa mu cyuho bakakubeshyera niba ari n'ukuri utakijijwe n'amaguru bagutwika ku manywa izuba rirenga na polisi hari bakavuga ngo noneho polisi ikavuga ngo bari kudufasha umurimo baratwokeje mu kutwotsa ikidirishya cya kontineri kiraturika tugira ngo ni igisasu banazemo ngo dupfe ngiye kubona mbona turasimbutse tuvamo turi umunani abandi bahiramo ariko njyewe mvayo kugira ngo nzabaririmbire iyi ndirimbo igira ikintu yagira mu buzima bw'umuntu imana ishimwe kugira ngo nzahagarare mu gatenga habeho impinduka abantu rwose arega mureke mbabwire kuba aya majambo muyabwiwe gutya ni uko Uwiteka abakunda kubera iki yaravuze ngo uwo nkunda haleluya kandi akemera n'igihano yesu araje mbaye aho ngaho ndavuga se none bizagenda bite turi umwo ngumwo tukizwa n'abasirikare bari baje bakuru ubuyobozi bukuru bwari buhageze abasigaye badushyira mu kizu cy'ikizu noneho kitari kontineri turagiye tubaye muri cya kizu igihe turindiriye wenda ibizaba ejo hazaza mu kanya gatoya harimo abasirikare b'abaganda nabo bafunzwe mbagiriraho umugisha cyane barankunda kuruta n'uwambyaye tubana neza kuruta n'abo twabana mu muryango baryaga ari uko maze kurya banywaga ari uko maze kunywa ibyo babagemuriye kandi
aribo bagemuriye ariko baryaga ibyo babagemuriye ariko maze gufata ibyanjye mbanye nabo mba ndahamenyereye ubuzima ndabumenyereye bwabo muri mabuso rimwe bagiye hanze mu karuhuko bari kwishakira itabi muri bagenzi babo maze baba bahakuye amakuru ayo makuru ni ayahe ngo basanze inama yaremye ariyo kunyica bagakura umwanda aho ngaho icyo gihe rero abasirikare baraza barambwira ngo inama yanzuwe urapfa byarangiye nta kindi noneho ikigukwiriye se ni ikihe ko tudashaka kuzapfa urupfu bazakwica twarabanye neza ndavuga nti none mwe mwahinduraho iki barambwira batumva nta kindi turi buhindure ariko mu ncamake hari uko byagenda turasakuza mu gitondo dukubitize imabuso dusakuze abaturinze nibaza kubaza icyo tubaye turavuga ko ibyo twihagarikamo byuzuye nitugenda tugiye nibavuga ngo hagire uza kumena uwo mwanda nta wundi uri bujyeyo ni wowe turi bubwire ugende nugera hanze ukore ibyo ushoboye byose kugira ngo ubabaze ukurinze wenda umukubite n'icyo kintu mwigaragambyeho ku buryo arababara akakurasa ukafurashwa ariko udapfuye ubwo bari bukwice barakwica nabi numva iyo nama nayo ndayemeye mana aho wankuye numva nayo ndayemeye ndavani nuko none si biragenda bite bati wowe ibyo ntibikureba ibyacu nibyo turi bukore ni sawa ugiye guca banyambika igipantaro bampa igipantaro cyabo ndagenda rero n'igipantaro ubwo ngenda mu ishusho y'umwe muri ba basirikare ngo ugiye kumena umwanda ariko kwa kunini ababwiye ngo imbavu bari bazi kubise nkagenda nsa n'uri kwana nsa n'utagira umutima nkagenda nkumva nta mbaraga mfite narababaye cyane ngeze aho ndamena umwanda nibuka ko bangiriye inama ngo niruke cyangwa ngikubite uwo musirikare wenda ndase nagira ngo njye kukigira reka da mwumva ntakabaraga no kujya kumena uwo mwana nari ngwanye nacyo aho nguye aho ndagaruka ngarutse ngiye imbere y'abasirikare bandinze nkibuka ngo bambwiye ngo niruke cyangwa se nkubite uwo musirikare igihe nagira ngo ndambure ukuguru nkumva ntagatege narakubiswe narashegeshwe nireturuva nasubiye muri mabuso ngezemo ba basirikare baranyanze batangira nabo barankubita watwumviye ubusa bacyo ntazi we turagukubita wenda basanga uri mayiti wari ugarutse he mana abantu nibihenure ubanza ntacyo babonye ngo turi kugenda gutyo mu kanya gatoya ngiye kubona mbona barambwiye ngo nisubireyo ngo njyane ngo icyo kintu ngo njye kumena umwanda ngo noneho ngo noze n'icyo nasizeyo ngo barababaye ngo babone icyo bihagarikamo kuza muri aya masengesho ugataha uko waje ni ukunyagwa zigahera mani dutabare pe reka mabwire ntabwo ibyo ndi kubabwira ari ukwigisha kuruta mwebwe ariko byonyine no kuba mpagaze ahangaha gutya gusa ni isomo rikomeye banamwe ngo ngaho genda mfata wa mwanda njya kumena ngenda ariko numva nta mahoro ngeze imbere gatoya ku bandinze mbaza imana nari ku bundi wa mana ndi umusore naragukoreye pe n'ibyaha nari narakoze nabyihanye nabaye umurokore ndakuririmbira mvuze ingoma mvuga byinshi none impamvu ngiye gupfura urupfu nicyo gihembo uhemba bagukoreye byibuze iyo ureka nkagendana n'abandi narikoze undi nzirya none sinazagukorera n'ibyo ntakoze mumbwirire uwo mwicaranye ngo imana irumva uko wazananye n'umutima ukunze imana yumva icyo waje kuyisaba
mbwirira uwo mwicaranye ngo Imana ikumve. Bifurije igisubizo cyiza cy'Imana, bifurije kubabarirwa n'Imana. Amen. Numva imbaraga ziraje, numva icyuya kiraje, nsanzije amaguru nkumva ni sava, ngo njyebuke inyuma mbona abasirikare, mbona ntabwo bambonye, mbona bari guherezanya itabi, ndavuga n'ubundi muzapfana n'itabi, nanjye nkomeza kugenda ngiye kumenaho nari namena wa mwanda, baravuga ngo ugende umena iriya, ngo ibyo bintu bizadutera indwara. Abavuze ngo ningenda iriya, nanjye ngenda ngiye iriya rata, bo basigara mu itabi. Haleluya, yego rata, ngenda ngiye iriya, nabo bari mu itabi. Nahengereza inyuma nkabona ntabwo bakimbona, bari kunywa itabi, nanjye ngakomeza nkagira iriya. Mumbwirire ngo iriya hariya rata, hariya hirya y'umusozi na ruriya ruzi, ndabona y'umudugudu mwiza. Hirya y'umusozi na ruriya ruzi, ndabona y'umudugudu mwiza. Umusozi na ruriya ruzi, ndabona y'umudugudu mwiza. Ndabona y'umudugudu mwiza, aho ngaho ndabona y'umudugudu mwiza. Ayiwe ndabona y'umudugudu mwiza, ayi ndabona y'umudugudu mwiza, aho ngaho ndabona y'umudugudu mwiza. Kuri uwo musozi ndabona y'umudugudu mwiza, ikiriza ndabona y'umudugudu mwiza, aya ndabona y'umudugudu mwiza, aya ndabona y'umudugudu mwiza, sibo ndabona y'umudugudu mwiza. Kuri uwo musozi ndabona y'umudugudu mwiza, aho ngaho ndabona y'umudugudu mwiza. Kuri uwo musozi ndabona y'umudugudu mwiza. Amashyi kwa Yesu, amashyi kwa Yesu. Ndabona y'umudugudu mwiza, kuri uwo musozi ndabona y'umudugudu mwiza, ndabona y'umudugudu mwiza, ndabona y'umudugudu mwiza, kuri uwo musozi ndabona y'umudugudu mwiza. Amashyi kwa Yesu, amashyi kwa Yesu. Ndabona y'umudugudu mwiza, ndabona y'umudugudu mwiza, kuri uwo musozi ndabona y'umudugudu mwiza. Haleluya, ndabona y'umudugudu mwiza, ndabonayo, ndabona y'umudugudu mwiza. Abagabo ndabona y'umudugudu mwiza, ko bari bana mashya. Ndabona y'umudugudu mwiza. Haleluya, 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 haleluya. Kama unapenda Yesu sema amen. Kama unapenda Yesu sema haleluya. Haleluya. Sifo.
umudugudu sivu tre hari umudugudu hari umudugudu mugira ngo hari umudugudu haleluya hari umudugudu barujugiro barayubatse barayita ariko mwijuru hari umudugudu sivu tre hari umudugudu yereza icyubahiro imana irakagira imana hari umudugudu asante yesu shimwa hari umudugudu muri uwo mudugudu we umva se mwumva akandi kantu mwumve se akandi kantu muri uwo mudugudu nta daso zizaba ziwukorera uburinzi muri uwo mudugudu mu mudugudu n'abashinzwe umutekano bazaba bariyo tuzaba turi mu mahoro nyir'umudugudu azaba awurinze kugira ngo amena tewo ngwino mana ishimwe aleluya imuhungu imana izamuha imigisha atunganye iyo pantaro neza itaba nk'iy'abajama aleluya imana ishimwe hari umudugudu hari umudugudu nta karengane kari muri uwo mudugudu mwumvire ngo ubwoba ntibushire dufite umudugudu imana ishimwe azaza yesu imana ishimwe ariko nawe iyumvire umva ko kababaro kose uko kurindagira hose mana we ariko tuzaruhuka hirya y'ibibazo hirya yaho utuye hirya ya hahandi bari kugusohora mu nzu hirya yawe mwarimu yatubwiye hirya yawe mwarimu yatubwiye ngo bashobora no gukuraho n'ibati kugira ngo urambirwe ugende hirya aho ngaho mubwire ngo hirya aho hari umudugudu hirya y'inzara hirya yo kuvuka hahandi hirya yo kuba mu rugo rwawe wa mugore we byagucanze ukibaza niba warashatse cyangwa utarashatse hirya aho ngaho yego hirya yo kuba nta maboko ugira hirya yo kuba nta maguru ugira hirya yo kuba utabona hirya aho rata hirya we hirya yo kuba uri imfubyi hirya yo kuba uhagaze nk'igiti cy'inkokore hirya yo kuba uri urubyaro abandi barabyaye hirya yo kubura amafaranga muri uyu mujyi wa Kigali amafaranga ari muri banki utayasimbuka hirya rata hirya aho ngaho hari umudugudu mana ishimwe mukumbura igihugu cyo mu ijuru mukumbura igihugu cyo mu ijuru hari umudugudu mana ishimwe mana ibana nanjye igihe nagendaga ngiriya numvise ikintu kimeze nka kura kimfashe numva nazamutse natumbagiye nkibaza se ntumbagijwe n'iki ntabwo ari ikosi naciyemo nateruwe na kirisitu
aranye nurano mba nagiye ndarenga igipangu mba nguye ahantu hasi furane numva ngwiri ikintu numva ndababaye ariko nkomeza gukururuka ndasotoka muri kwa gukururuka kwanje nururuka mu bishyimbo mba ndaharenze ngera mu bigori ngera ahantu hari hari urutoke rwinshi ndunyuramo ndazamuka uko ntereye umusozi muri ya mpinga y'umusozi nsanga mu rusengero ngeze ku rusengero ni mu rukerera ntinya kwicara mu bantu kubera inda nari mfite nicara nka hariya hirya inyuma mbona umugabo arasohotse nanjye musohokaho mubazi ndamubaza arambaza nawe ngo ndavahe nkajya he mubwira uko byitwaye aterekanze ngo uherekeze yinjiye mu rusengero azana ibitabo aterekanze ngo uherekeze tugendana ari n'ibitabo ndamutinya ndabanuye nawe ubwo abyakiriye vuba wabona angambaniye imana idufashe haleluya mpereza ako kenda ufashe wowe akushizaho akujyanye ako sawa yesu ashimwe haleluya azaza yesu hanyuma numvaga hari ukuntu bibaye ariko yesu araje muri kwa kubitekereza ngize ubwoba ahubwo mbona twageze iwe tugeze iwe arambwira ngo ni nicare ndamubwira ngo yandangira inzira ati icara ndahagarara muri saro ati reka umpeshe umugisha sinzi ijambo yambwiye numva ntabwo ndi kubyumva ndamubwira ni ntabwo nzi uruganda arambwira ngo none uvuga iki ndamubwira ni numva igiswahili nkumva igifaransa nkavuga ikinyarwanda arambwira ati se none nanjye vuga urunyarwanda ndaruzi ndamubwira niko uwari umperekeje hari ubwo twari tuje iwawe ndangira inzira nawe arambwira ati ntabwo wava ahangaha utambesheje umugisha ati fata kuri iyi mineke hano hariho na voka urye nimba mfashe umuneke ati cara ndanga ntindawurya mpagaze kuko nari mfite ubwoba igihe mpagaze arambwira ati ariko cyagihe turi ku rusengero uhansanga hari ubwo uzi icyatumye nsohoka hanze noya ati mu minsi yashize twafashe amasengesho y'iminsi 40 muri ayo masengesho y'iminsi 40 turi kuyasoza imana irambwira akivuga ngo imana irambwira shaho babyeyi babyaye hari umudugudu akivuga ngo imana irava naravuze ni ye ako kanya ndicara fata n'umuneke wa kabiri ndawurya igihe maze kuwurya mba ndasinziye we sinzira imana yaravuze rata sinzira yaravuze imana itukura haleluya yaravuze nyine ninshake ngo iwe ndisinzirira we numva arankanguye ngo tugiye koga yanzaniye imyenda mishyashya myiza n'inkweto ngo nkubitema nanjye mbona mbaye mwiza ntuzirate ku bandi ntawe utaba mwiza ariko mariko igice cya kabiri nuhasoma umurongo uri kangahe wa murongo 11:12 haranditse ngo ndagutegetse ikorera uburiri bwawe utahe haleluya ndagutegetse oya ntabwo yavuze ngo byuka aho ni hirya hajya nibyuka niko handitse aha sava yego rata nari ngeze mwahamwe kuri rya rindi ryo kukidendeza byuka wikorera ingobyi yawe utashye
umva mureke mbabwire bibiliya bwa ku ruwo murongo wase ngo yikorere ingobyi ngo agenda bose ngo batangazwa ngo nibibaye aho ngaho ngo baravuga ngo be nibi ntitwigeze kubibona twabaho twakizwa ikorera uburiri bwawe ugira ute utahe ibi nibyo Yesu yavugiye Kaperinawumu aho umurwayi yari amaze igihe kirekire yararwaye ari ikimuga bibiliya iravuga ngo cyari ikirema ikirema usibye ko none mumaze gusinda amahoro ibyari ikirema ngo twahindutse ngo abage ngo abafite ubumuga ubu twitwa abafite ubumuga cyakora bibiliya inavuze ngo ikirema Imana ikurinde gusinda amahoro mu kinyarwanda twazaga twumva ngo umuntu ngo yatwaye inda y'indaro tukamenya ngo ni ikinyendaro none ubaho musindi amahoro ngo ninda zitateganijwe ibintu ni hatari mbwira iriho ngo icaranye ngo ibintu nitanje ngo nizitateganijwe rata ariko abantu bazi gusinda amahoro ndakubwiza ukuri we ngo ninda zitateganijwe mama we zitateganijwe se abaziteranye ntabwo bari bumvikanye mbega umurengwe imana idutabare rata bibiliya yivugira ikirema Yesu yigereye Kaperinawumu ngo muri ibyo karitsiye ikirema cyarimo harimo abagabo bane bamenya amakuru yakorewe i Galilaya baravuga bati none ageze muri karitsiye yacu nta mpamvu n'imwe ishobora gutuma Yesu wo gukora ibitangaza asohoka muri karitsiye atadukirije ikirema aba bagabo bari intwari ndetse ngo baranagiheka bakizanaho Yesu yari ari baburanaho bagicisha babuze aho bagicisha ngo baravuga batari kwibundi iyi nzu ni dumuzazi yubatse ni amategura ni ibiti ni ibikenyenyeri ni ibiki bavuga bati ni iki cyatuma Yesu agenda atadukirije ikirema kubera inzu twabuze aho tunyura sakambura nyiri urugo nashake azatwubakisha inzu yose tuyubake ariko Yesu adukirize ikirema ngo barasakambura bamanurira ingobyi y'ikirema aho Yesu ngo yari ari bibiliya iravuga ngo aravuga ngo kwizera kwawe mwana wanjye haleluya kwizera kwawe ariko mana we muri iri teraniro wakumva ijwi rikubwira ngo mwana wanjye haleluya kwizera kwawe mwana wanjye gutera intambwe uza mu masengesho yo kwa kane mwana wanjye kuba wigomye bya bintu mwana wanjye kuri buriya masengesho mwana wanjye haleluya ikorere ndategetse nagize ikibazo ngo amaze gutegeka ngo agenda kandi ngo abantu bamureba kandi imbere aza yari yabuze aho anyura ariko Yesu ategetse ahaboneka inzira ikibazo urimo ni uko Yesu atarategeka ariko Yesu nategeka ibyari imisozi bizaba ibibaya Yesu nategeka haleluya Yesu nategeka ibyo kubura inzu bizahinduka inzu ibigorofa Yesu nategeka si yagiye ajya ngo ni nyandwi ni nyame ari Yesu nategeka ibyari ingorofani bizaba imodoka ariko aba bantu babyumvara kubera ko Yesu yagize ate yategetse Imana ishimwe amena Yesu nategeka ndi mu nzu y'uriya mugabo uriya nubwo nta muhanuzi wihanurira ndi mu nzu y'uriya mugabo kandi sinari nariyiwe ndakubwiza ukuri ntabwo nari nakarya ibiryo bari bakibitetse ariko nsenze numva umwuka w'imana arambwiye ngo kubw'uru rugendo rwatumye nza hano mu gatenga
ngo imana ikimenyetse impaye cyo kumpemba ngo ni inyana y'inzungu impaye nyibona iri guha kuko imana imana irambwira ngo impaye amata yarambwiye ndi muzira mugabo ngo ndagukamiye mwana wanjye nti none surangamiye ndi kubona icyaka kinyishe ibinyeretse ibinyeretse inyana ihaka y'inzungu irambwira ngo iyi nyana ndagukamiye ndayiguhaye none ndeke kuvuga iby'imbwiye rero ndabireka so wowe uzamba iki ariko abantu bazi kwiyemera imana dutabare we muri iki mbabwira akarusho nkomeza kwisengera ndi ku izu yaza aho ngaho ngiye kubona mbona nananiwe ndi kugenda nseta ibirenge ngiye nko kugwa hasi ndavuga nti ariko mana amaherezo nk'aya azaba yahe ngiye kubona mbona ikimodoka kimpagaze imbere dore imodoka ababyeyi babyaye dore ngo muri kigali ngo habimo dore imodoka rero ababyeyi babyaye ngo muri kigali habimodoka reka da nkabona none iyi modoka sababu imana irambwira ngo dore mwana wanjye ntuzahora urita ikirenge isi n'ibi ntuzuye ni ibyanjye ni njye wasize babanje nyeri bo kurema imodoka mwana wanjye dore iki kimodoka nicyo nguhaye irambwira ngo impaye ni ikimodoka dore ikimodoka nushaka utangirira ishari yampaye imodoka dore imodoka maze ndorere kuvuga imana yanjye rero uzamba iki si wowe uzamba imodoka nk'iyo ngiyo nta n'imodoka bisa hano muri kigali nziza nshyashya ubu n'abazungu bari gukora laboratwari iyo rabo ngiye kuzayinjiramo bampime neza bakora ibintu nibarangiza banyambike ikintu cyitwa orutese o ntabwo ari porutese ni o rutese ubu mfite amakuru nibitseho yuko mu gihe kizaza nanjye nzitwa usibye no kubona shoferi nanjye nzayitwarira ibyo kandi naho bitaza nzajya mu ijuru nta waje kwanamira undi mbwira uwo mwicaranye ngo nta waje gushebekera undi ntese ejo ntabwo nababwiye ngo mu ijuru ni njye uzaba uri kuri megiseri yo mu ijuru twamaze kubisezerana na kirisitu ubu ni njye nzaba ndi kuri megiseri y'ijuru ubu mwebwe mube muracuranga ubu b'abahungu baba bagiye nibaze ngo bacurange twumve n'izi bimu ziri guhinda na baze bakirigwa iyo nimusetinga ibyuma hano ngo tubicurange mukananirwa gucuranga mugifite uburyo ko mwijuru mutazacuranga mwaza mugacuranga hakibona hano haba amakitari yose dore aririya hirya inyuma ya kiriya kibambasi niyo byose biri kandi reka mbabwira uyu munsi uyu mwabonye wo kwa kane niho hakagombye gusohorwa ibyuma byose kubera ko hano niho tugirana umwanya n'imana naho ku cyumweru ya minezero se ya yindi yo kuza kutwereka ko waguze ibyaguze menshi ahangaha utahacurangiye se uzacuranga ryari amakitari muyazane turirimbe ibintu byemere ahangaha niho tuvuganira n'imana kandi yaravuze ngo aho tuzavuganira mujye muzane inanga muzane nebelo ibintu ngo byose bigire kubera ko mwaje kuvugana n'iki n'imana none abanyagatenga mukanyiryagaguraho mukanyiyemeraho kitari zirunze iri inyuma ubwo si munyiyemeraga ariko abantu bazi kwiyemera ibintu ntibatarira ewe imana dutabare uyu niwo munsi wo gucuranga izi bimu zigahinda tukabye n'ubabaye agatanga ikirego mani dutabare mwese mwabiguriye iki mureke mbareke basi imana yarakoze yarandokoye
yankuye aho hantu akomeye narimbaye nabi. Umugabo amaze kumbwira ko yavuganye n'Imana, tugiye ku rusengero, Imana iravuga ngo nimpite mvaho kuko Satani n'abadayimoni buzuye imisozi bambiga, bampa amafaranga y'amaganda niyo nagendeyeho. Kuva aho nari narafatiwe kugera ku mupaka w'ahitwa Busanza, nahagenze iminsi icumi ngenda n'amaguru, ahandi nkazirirwa nkirirwa ahantu ntegereje ubwato, akabugwa numvise ngo buzagenda nk'ejo, nkagenda ngendana umubabaro ukomeye, ariko Imana iravuga ngo mwana wanjye humura nzagusetsa. Ubwo igihe kigeze rero mbaho, ngeze muri Kongo ndaharwarira, malariya iramfata imbera mbi, barampeka banjyana mu bitaro, aho banjyanye barananirwa banjyana muri hopitali generali ya Goma. Nyize ndagaruka, ngeze mu nkambi igihe gitoya cyo mpamaze, ndi gutegura kujya gushima Imana, n'icyo gihe abaringe babwira ngo ninjye uzayobora iteraniro mu cyo gihe cy'ishimwe cya Nibature. Ndi kugenda mu nkambi, abasirikare bari bashinzwe kurinda inkambi mpura nabo, amatara y'imodoka aramurika, ngiye kubona mbona imodoka impagaze uruhande, barasimbuka baranterura bose banjugunya muri ya modoka, banyitiranya n'uwo bari baje gushaka, barantwara nibona Igoma ku munzenze. Ibyo nahaboneye Yesu arabizi, Yesu aramburanira n'inkoni nyinshi zari aho ku munzenze, arazinyiza. Mba nsubiye mu nkambi nyuma y'ibyumweru bibiri, inkambi ziba zirasenyutse, turahunga turatatana mu mashyamba. Tugeze ahitwa mu Isake, Imana irambwira ngo nta yindi nzira kuri wowe iri imbere, ibyo nzakora byose nzabikora ugeze mu gihugu, dore inzira yawe ni mu gihugu. Ndaza ngeze mu Rwanda, nahageze ari kwa gatanu, kwa gatandatu ari igiterane cy'umubatizi wacu muri paruwasi ya Gasiza. Mbyutse mu gitondo nkubitana n'abasirikare buzuye imbuga, ari data wacu bazanye yangambaniye, yamvuzeho amakuru atari meza, banshyira imbere bamfungira mu kigo cya Mukamira. Ibyo nahaboneye Yesu arabizi, ari data wacu wangambaniye. Imana ibiramburaniye, igihe cyose nahamaze mbavana ubuzima buzima mba ndagiye, ariko ngezi wacu ndarwara cyane, mama karambura intebe ebyiri z'imbaho akaba ariho ajya ndyamisha, akiriguye mu bihuru mu bigunda, ashaka ngo ubwungo ibyatsi byo kunyunga, akajya yirirwa nkandi umubiri wose nta rugingo asize. Mbangarutse mu buzima, igihe kigeze nibwo nagiye gusenga, Imana irambwira ngo ibyo yavuganaga nanjye ngibyo bigeze igihe cyo kugira ngo ibikore. Mba ndaje ngeze ahantu iwacu ku mudugudu wa Kanama muri paruwasi ya Gasizi iyo mvuka, mpabona umukobwa ari nawe madamu, turarambagijanije biremera. Igihe cyo kujya kurangwa bwa nyuma, twari kurangwa iyo ku mudugudu iwabo, intambara y'abacengezi zari intambara mbi, turadeviya tujya kunyura y'amasasi atavugiye, iyo twanyuze duhura n'abasirikare barimo wa data wacu, nsanga yandangije kera kundansenya. Ibyo yankoreye Yesu arabizi, nibuka bankuraho imyenda yo hejuru banryamisha ahantu mu mugina w'igisura, nakubituye inkoni nyinshi ari data wacu undeje ako kaga, banjyana ahantu muri Rusekera mu ishyamba rya Gishwata, ahitwaga Orutopeni. Ndahaba abantu bagira ngo ubwo nabuze isaha, umunota, umunsi, ijoro, ukwezi n'umwaka narindapfamo, nibyo data wacu yapfuyemo. Imana indamburira ukuboko, simwishimye hejuru, ikibazo ni uko yapfanye ibyaha,
imana indamburira ukuboko ndakubona maze umwafandi wari wahasigaye ashingiye ku busobanuro nari natanze baransohora arambaza ate ibyo wazanye ni ibiki ndamubwira ati jya mwakira kivera ubifate uyigendere ati ikibazo cyawe imana yawe yagikemuye ati twiyerekanye ko koko so wanyu yakugambaniraga ubwo mba ndigendeye ngezi wacu n'ubundi za ntambara zari zikomeye igihe cy'ubukwe kiragera twakoreye ubukwe ku rusengero mu rusengero n'abadiyakoni n'abapasiteri batatu n'abarimu baradusezeranya turagenda nta bukwe dukoreye hanze kubera igihe kibi twari dufite turagenda turabana dutyo tubana bikomeye hanyuma ejo bundi rero ku musozo ngezemo ejo bundi nibwo ngeze mu bundi buzima numva ntangiye kwibagirwa ibyanyuzeho numva ndiyakiriye mba ntangiye kwinjira muri business ndacuruje nabanje nubaka mu mujyi wa Gisenyi narababwiye ngo gukora ari yanyirajya urusengero muzageraho rwa Mbuganga ari niba ari kuri paruwasi muzajya ndi umugabo mu barwubatse kugera aho rwageze aho ngaho hanyuma rero ngira amafaranga nahembwaga nubaka antera ubucuruzi njya muri izo business ncuruzamo n'amabuye y'agaciro ngira n'inshuti mu kinyarwanda baravuga ngo ukize baraza noneho za nshuti nazo nsanga ni inshuti zitiringirwa uko turi kuganira no gusangira twe ngumva ari byiza ariko twatandukana mbateye umugongo bakangambanira mu gihe kigeze rero umwe muri bo tumuremera inama y'ubukwe muri ya nama y'ubukwe irangira mwuhaye amafaranga 2,222 ngo bizamufashe mu gukora ubukwe yateguraga muri 2021 wowe waje none aya mafaranga y'agaciro noneho maze kuyamuha ajya muri ka gatsiko k'abangambanira banyigaho ko namubwiraga nti ubukwe turi kubutegura ariko nshaka kugura imodoka sinayigura ngikodesheje ahangaha nabonye inzu nzajya kugura mu mujyi ahubwo kuwa kane uzaza umbere umwe mu bagabo bazajya mu masezerano y'ubugure akamoto ngendaho gafite ikibazo ibyiza ni uko waza ukarari wanjye mu rugo tukazazindukana nkabona uko nambuka ikongo kubera ko izo bizinesi z'amabuye y'agaciro nazikoreraga ahitwa Intumbi na Nkungu nzagenda ariko uzaze urari wanjye tubone uko tuzinduka mu kimo cyo kujya kurari wanjye baragenda bagura ibyuma bagura imihoro bafite n'inkota bacisha kuri ponseze wa mugoroba aza kurari wanjye bafite iryo banga njyewe ntaryo nzi iri ni rya jambo nagarutseho uwanyumvaga kuri radio naramubwiye ngo nako navugaga ubutumwa bw'ukuntu twihishwemo n'abanyabufindo mu matorero ukuntu ugasanga twicaranye n'abantu ariko n'abanyabufindo kubera iki aba banyabufindo kugira ngo umwanya wacu ugendane n'igihe uzabasanga muri Bibiliya mu rwandiko rwa mbere mumbabarire mu byakozwe n'intumwa igice cya mbere umurongo uhereye kuri 20 aho bazaga guhitamo uzajya mu cyo cya Yuda wa wundi nababwiye ngo yari yimanitse ahangaha rero ngo igihe basengaga ntabwo barindiriye ko Imana ivuga iti uwo nimikishije amavuta nguyu ahubwo bararambiwe mu kurambirwa ngo bakoreshe ubufindo mu bagabo babiri baraho ngaho uzasoma ubufindo bugwa kuwitwa Matiyasi w'umunyabufindo rero abararwa n'intumwa 11 abo wa 12 ariko atatoranijwe n'amavuta y'Imana abo ba Matiyasi rero b'abanyabufindo nibo batugejeje aho tugeze aha Imana iturinde abanyabufindo b'abaririmbyi banyabufindo b'abadiyakoni banyabufindo b'abavugabutumwa banyabufindo b'abapasitori umunsi w'ejo nababwiye ngo muri abo bapasitori inzu umupasitori waguze umwanya w'ubupasitori awugura 2,400,000 kugira ngo abe pasiteri mushumba uyu rero wabaye pasiteri mushumba
kugira ngo uzakorane nawe byigira imbere ndaho biri hano hafi kuko igihe cyose tuzabukora cyose ni igituma ugaruza amafaranga ye yatanze. Yes, kumuririmba kumuririmbiraho ya ndirimbo turirimbye ngo hijyayo umusozi ibyo si wabirishaye kumunyabufindo banzuza n'amafaranga yatanze. Icyo gihe nibwo azumva uri umunyakuri. Imana iturinde. Nababwiye umuririmbyi hano muri Kigali muri korali ikomeye cyane iranahitinga cyane twarahuye mu gihe nazaga icyo gihe kuri radiyo arambwira ngo njyewe Cabugu ngo numvise amakuru yawe ndagushaka kugira ngo byibuze ungire inama atukundeba ndi umucuranzi ndi umuririmbyi ukunuku ariko sinashobora kuririmba iminota 30 ntanyoye inzoga ati ntabwo nabishobora nyumvira abanyabufindo Imana idutabare dufite umugabo iwacu n'udusura nzamukwereka arica agakiza ni n'umuduwaye mu badiyakoni kuri uwo mudugudu reka nkubwire kugira ngo uhure n'abatasinze bwaba ari nka bonane kandi umuvuzeho barara bagutenze kandi mu nama zitenga abandi niwe ufata uwa mbere. Imana idutabare ariko Imana ishimwe kubera ko iravuze ngo abo banyabufindo izanye umweyo kugira ngo ibavane yegorata haleluya muri uko kwiyoberanya kwabo isohore ijyane igice cya 15:15 ibyakozwe n'intumwa ngo ni ubutumwa mfite ntaragenda ntabuvuze ni ubutumwa Imana yambwiye ngomba guhereza itorero aho niho ngeze kandi ndi ku musozo ntugire ngo uwantemye ntabwo ndarangiza ntamukubwiye ahubwo nsomera icyo gice cya 15:16 wowe ufite bibiliya hano ni bandera namwe niyo ngiyo tuzajya turabakoresha nta waje kwanamira undi ni ukuri kw'Imana isaro waje gushebekera undi mwuge murarambura bibiliya umuntu nakureba gushyire mu mavuta nawe usome Imana ishimwe anditse ngo iki nshuti yanjye wowe uri hano imbere 15:16 ngwino usomere hano soma numve ibyakozwe n'intumwa 15:16 usome cyane hanyuma y'ibyo tuza hanyuma y'abanyabufindo yego rata uburetse hanyuma y'ubugome hanyuma y'akaga hanyuma y'ishari hanyuma y'inzangano mu ibanga bagerekaho Yesu ashimwe hanyuma y'ibyo y'amatiku n'amacabiranye n'amacakubiri hanyuma y'abarozi hanyuma y'ibyo byose hanyuma y'igitutsi cyabaye ku itorero rya ADEPR hanyuma y'ibyizagira iti hanyuma y'ibyo nzahindukira nongere nubake inzu ya Dawidi hano usomye Dawidi ngewe Dawidi yabanaga na Sawuli ahubwo hano turi mu gatenga muri ADEPR hanyuma y'ibyo nzahindukira nubake inzu ya ADEPR yasenyutse yego rata nzasana hayo ahasenyutse hayo nyihagarike ntukabure umwuka wera Imana ishimwe ku Imana igiye kutwubakira inzu haleluya ayo ni amakuru ngeze ku musozo ngira ngo dusenge nshimye Imana ko twiriranwa ahangaha kandi umunsi w'ejo ndikumva ngeze ku musozo
harubwo umunsi wejo n'iki n'indi weekend twaba tutari kumwe kuko amasaha yanjye atangiye kugera mu gihe cyo gutandukana nawe abantu barantema mumbabarire aje kurari wanjye afite ayo mabanga abanyabufindo bafite amabanga mani dutabare arangije mbyuka mu gitondo mbara amafaranga nshyira mu ibaga nshyira mu mifuko tugenda tuganira ukuntu bizagenda numva turi muri mudi ikomeye cyane aho tugeze imbere numva ari kuvuga n'ijwi rirenga nkagira ntubwo ni kwa kundi turi naho ni sinye yo kwereka babo ko twabagezemo numva barahagaritse ngo mbe muri bande najya kurangiza mvuga ngo turi abaturage numva bankubise ikintu kiremereye neza numva ncitse intege ndabandagara nikubita munsi y'urutoke mu kweguka numva reka sinashobora kweguka ndibwira ngo uko mbaye niko nuri inyuma yanjye abaye intungu abacengezi batumezemo igisasu turapfuye ubwo nta gutaka ndi kumva byambereye ikibazo mu kugira ngo neguke nihangane neguke nkubitana n'abagabo bambagaze imbere ari batatu nkubitana n'abamaso ikirere kirakinguka umwijima urabura haza imirabyo mpita mbabona neza n'amashusho n'amasura yabo mu kwitegereza imbere gatoya mbona na ya nshuti yanjye n'imwe mu bahagaze aho nayo amanitse umuhoro ari ku ntema ndavuga ntutatinya amaso y'abantu tujye utinya n'imana ab'iki gihe se baracyatinya iki ndamubwira ni rwose wambabariye iryano mumbabarire mwambabariye mugafata ibyo mfite ariko mukandeka ndamubwiye icyo ntagukoreye ni nk'igiki abadayimoni bazikutse igihe nkirangiza ibyo uwari inyuma ntabonye wa kane antera icyuma dore inkovu iri ahangaha numva ndashegeshwe neza ubuzima burarangiye kwa kundi nari ngiye kwirwanaho ngo byibuze wenda ndebe ukuntu nakwiruka ngo mbacike mbona wa wundi ufite inkota arahuranya neza n'amaboko yombi ahuza n'ukuboko kwanjye mu bujana mu ihuriro n'ikiganza ikiganza kimvaho kigwa hasi nkireba mbwira imana mu mutima ngo nyibukira kuri kimwe nagukoreye unyihere iherezo ryiza imana iranyumva inshyiramo ijwi ritari ryo gutaka ubwo baba bankubise iyi nkota yavanyeho uku kuboko kugashira bagikuye cyangwa kuvamo bandekurana nacyo nituri inyuma ngaramye baramanika ku musozi umutwe bawushyira hasi ku mukingo maze umutwe barawumenagura mu maso no mu mazuru mu kanwa hose basiga bazi ko mfuye barigendera kuko nta wakwiciwe imana itishe ingarura mu mubiri ngo aya makuru tuzayahane duhuje umutima uyakirane rero umutima ukunze ngo kuko imana yandokoye hanyuma rero abantu bahanyuze babona ngo umurambo wanjye bakumva ngo igitima kirahirita ubwo abagabo batinya umurambo wanjye kuko yarenze kirite n'ubundi bitaragenda neza mama baravuga bati rero uyu murambo tutazi iyo wavaga n'iyo ujya n'ubundi nubwo abagabo bihishe wabona biratubera ikibazo abadamu bashatse ingobyi abo muri ako gace barambeka mbekwa n'abagore bangeza mu bitaro Gisenyi n'umuyobozi w'umudugudu wenyine basobanura ukuntu byagenze ubundi kandi nabwo uko babikoze imana yarabibahembeye hanyuma rero ngiye kugaruka mu mubiri nsanga ni ukundi mbwira imana mu mutima unyishe nabi iyo ndeka nkipfira ubwo napfuye singaruke muri ubu buzima bwo kureba uko mbaye nari Jeanne Marie imana irambwira ngo ibyo nibwira si ibyo yibwira ngo ibyo yakoze ko hari imana idasinzira ngo nibwira ko yabikoze ababikoze babikoze isinziriye irambaza ngo none sugira ngo hari ibyantunguye mu byakubayeho irambwira iti se none ugira ngo mu bikubayeho hari igihombo ngize numva imana ngo ntabwo ihombye irangije irambwira ngo nzakugaburira nzakwambika nzakunywesha ushira inyota
nzakubakira wirataga n'amafaranga ntazugira ariko nje nzakubakira imana ishimwe irangije irambwira ngo kandi nzagutambagiza amahanga menshi aho uzagera nawe utavuga nje nzaba navuze ngaya makuru ibyo yavuze kuri jyewe byose yarabisohoje inzu ntagiraga imana yanyubakiye neza mu mudugudu ntuyemo nta mugabo muzima undusha inzu nziza inzu yanjye uyiteretse hano muri gatenga ntiyabura kuba inzu nziza imana idutabare umudamu twabanaga apima ibiro 54 nabwo afite inda y'imvutsi igitangaza imana yakoze itubwira ngo izatugaburira ubu uyu mudamu wanjye apima ibiro 100 n'ibiro 5 urumva yarengeje n'umufukarata ubwo icyo nashinja imana ni igiki ku ijambo ryambwiye ngo umuntu nankorera ankurikire kuko aho ndi n'umugaragu wanjye ariho azaba umuntu nankorera data azamuha icyubahiro mbifurije gukora umurimo w'imana mubikunze mana ishimwe ngeze ku musozo nagiraga ngo dusenge twasobanuye ku ijambo bivuga ngo uko igisambo kimwara gifashwe niko n'abiyobagiza bagiye kumwara niko abava mu masezerano nta mpamvu bagiye kumwara ese wahunga uwo mujinya uzatera wahunga icyo kimwaro kumwara ni kubi ucyumva aya makuru abanemaguye nuko banemye aho imana yambwiriye yari amajambo yo kubaho yarambwiye ngo udakunda ntazi imana ngo nutababarira ntazababarirwa bintera kujya muri gereza mbabarira abantemaguye wowe utarakuziye mu bukwe ntushaka kumubabarira utarakugurije n'utaragutije isafuriya icyo gihe ngo ntushaka kumubabarira gira umutima w'imbabazi amen ngira iki umutima w'imbabazi naho ngaho naringeze ubabarire kora umurimo w'imana ubikunze nagiraga ngo ngusengere nagiraga ngo dusenge urashaka imbaraga zo kubana muri iyi minsi kugira ngo ubwo uri kumwe nazo zizakurinda ikimwaro mu gihe cyo kugotwa imana ishimwe amen urwandiko Pawulo yandikiye Abefeso igice cya 5:10 haranditse ngo mushakashake uko mwamenya iby'umwami ashima abamama mugiye kunterera iki gitero abagabo murikiriza iki gitero abasore n'inkumi mwikiriza iki gitero uru witwa kwa rumu mama umva ijambo mugiye kuvuga turaririmba indirimbo ivuga ngo mushakashake abagabo bikiriza indirimbo ivuga ngo uko mwamenya ubwo na abasore n'inkumi bikirize ngo iby'umwami ashima ashima ni ashima ubwo tugiye kuririmba iyo ndirimbo ni njyewe mwatonere nka mumbabarire ni njyewe dirisha abamama mwiteguye kuko ndaza kubara 3 namwe muhite mwikiriza ngo mushakashake abagabo nabo no muri amajwi yabo nabo bikirize indirimbo ivuga ngo uko mwamenya abasore n'inkumi nabo bikirize iby'umwami ashima abamama mwiteguye rero 1, 2, 3 amajwi y'abamama n'abagabo rwose nsanze biri hatari abamama baravuga ibyabo abagabo bavuga ibyabo abasore n'inkumi bavuge ibyabo abamama rero mwiteguye twavuze ngo ni umushakashake sava abagabo uko mwamenya abasore n'inkumi iby'umwami ashima 2, 3 tusubiremo 2, 3 iyi ndirimbo si nziza ndayibatuye
ngo haguruka dusenge ushaka gira imbaraga twese tuhaguruke dusenge umuntu uri hano ashaka ko tumusengera umuntu utarakira Yesu nk'umwami n'umukiza ukaba wumvise aya makuru avuye ku mugabo utagira amaboko kandi ntupfe gusohoka ndagusengeye kubera ko ndashaka gusengera abantu twese ndashaka ko dusenga abantu muri kujya hanze mwitonde hari umuntu wumvise afashwe n'iri jambo akumva yaza ahantu Imana ikazamurengera ikamurinda ikimwaro mu minsi mibi ukaza ukakira Yesu nk'umwami n'umukiza zamura ikiganza cyawe nsenge ushaka kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza zamura nakubonye Imana iguha imigisha Imana ibaha imigisha zamura Imana ibaha imigisha yewe ushaka kwakira Yesu we ngwino ucyumvira ijwi zamura yewe tera intambwe usange hano ngwino ngwino tera intambwe nawe wicaye aho ngaho wazamuye tera intambwe ngwino Imana idufashe ngwino dusenga Imana tera intambwe tera intambwe muze rwose namwe nabonye muzamuye aho ngaho utera intambwe hano muze dufatanye gusenga Imana cika izo ngoyi n'umujinya uzatera Imana izakurinda ikimwaro Imana izakurinde guhungabanwa n'ibihe n'iminsi ngwino dusenga Imana ngwino dusenga Imana ungi imbere ngwino nawe rata ngwino Imana ikujya imbere ngwino Imana igushyigikire ngwino dusenga Imana hunga umujinya uzatera hunga ikimwaro hunga gukorwa n'isoni ngwino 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 wikwihesha amahoro nta mahoro yo mu isi Imana idufashe Imana itugirire neza nawe urasigaye hunga umujinya uzatera imbere iri jwi riragutegereje Imana ishimwe nawe Yesu akubere ingabo igukingira wowe wari warabiretse wowe ntiwaruki ibyumva wowe wari utangiye gusubira inyuma wari utangiye guseta ibirenge wowe wari waragiye yewe nawe ushobora kuba uyu munsi iri ryari ijwi ryawe nawe ukaza tukagufasha gusenga Imana Imana idufashe mbese urahari nawe wari warabivuyemo Imana iguha imigisha ngwino nawe wari warabiretse Imana iguha imigisha tera intambwe nyaboneka wihuse Imana iguha imigisha rata nawe wari warabiretse iyizire dusenge amahoro y'Imana nabe muri mwe koze Imana senga Imana senge sengere abamukishije kize ibiganza tubasengere mwese mwerekeza ibiganza hano dusengere bene data mwami Yesu turagushimiye cyane kubwo ijambo ryawe abana bawe bumvishe batsinzwe n'ijambo ryawe baguciriye bugufi turabasabira imbabazi z'ibyaha bakoze ibyo bibuka n'ibyo batibuka ubibababariye mwana imbabazi amaraso wamennye ku musaraba igorigota Yesu nabeze abatunganye kandi uhereye nonaha amazina yabo yandikwe mu gitabo cy'ubugingo ubwo uzaza gutwara itorero ryawe nabo bazumva amazina yabo bitabe uhereye nonaha tubirukanye imbaraga z'abadayimoni tubirukanye imbaraga z'icyaha tubarambitse ibiganza kugira ngo ubababarire ubagirire neza uru rugendo bafashe rwo kujya mu ijuru ubane nabo barinde imbaraga zibasubiza inyuma imbaraga zabasubizaga inyuma twazirukanye twabashinganishije murizi bwawe ubudahangarwa bwawe ubagirire neza imbaraga z'imana zibane nabo turabakumurikiye ubakire maze natwe ukomeze kutugirira neza tugukomeye amashyi menshi mu izina rya Yesu amen mwebwe mwari mupfukamye muhaguruke
mwese muhaguruke sabe muce hano muri uyu muryango diakoni abajya imbere gatoya hanyuma babagira inama gatoya mwite mugaruka mukurikira hariya diakoni agira umudiakoni uhaguruka mukurikira nguyu nguriya nundi mwite mugaruka ntabwo mutinda mwahita mugaruka mukinga imiryango turacyasenga mana ishimwe ndagira ngo tutarasubira mu wundi mwanya wo gusenga nzi ko nanjye ngiye gusenga hano igitumye mpamagaza iki giseke cyangwa ikibo mubona hano imbere mana yarambwiye ngo nigira mu gatenga mwarimu yabivuzeho ngo nzabwira abantu ngo bakundane bakirebana ako kantu umukozi w'imana yakavuze imana imuhe imigisha rangije irambwira ngo satani yasabye abana asaba inda zitaravuka asaba impinja asaba n'incuke ngo kuri ubwo busabe rero bwa satani ngo nzabwira abantu batanga ituro riba igitambo kibe gikura abana bacu mu maboko ya satani nabivuze uko imana yabintumye n'uyu munsi ndi kubivuga wowe utarubizi wabyumvise nawe uzi ko twabivuganye rangije irambwira ngo nimbivuge ndatinya kubivuga ngira ngo bazangira umuvuga butumwa w'amafaranga ntinye kubivuga umwana wanjye ahura n'ikibazo gikomeye cyane ahura n'umugabo ufite abagore babiri umukuru abyaye karindwi amutegera mu rutoki aramuhohotera mugabo baramufata bagiye muri gereza turaburanye idosiye yanjye bari gusoma urubanza baravuga ngo ndatsinzwe ndyamye ari nijoro nguye agacuho mbabaye cyane umubabaro ari mwinshi imana irambwira ngo ingaruka umwana wanjye yagize ni njye wazimuteje ndabaza ngo byavuye kuki irambwira ngo yarantumye nanga kumva nabandi noneho ndabyakiriye reka ngende mbivuge hatagira izindi ngaruka zivuka ndabivuga bivuze imana irambwira ngo ubwo wanyumviye rero umwana wawe nubwo ari uwawe si wowe wamuremye n'uwanjye nta kibazo kindi azahura nacyo umwizere nk'umwana ibyo wumvaga ufiteho impungenge kuri we bishire ubwo kandi irambwira ngo n'ubwenge nari muziho izabwongera uyu mwana ubu yaratsinze ari mu ishuri yagiye mu mwaka wa mbere ndabivuga iyo mu ntara hirya aho nari nshoboye kugera mba ndabicecetse mbicecetse ikindi gihe turi mu rugo umwana wanjye w'umwaka n'igice abahubutsi yari kwiruka yatangiye kugenda afite amezi arindwi ngiye kubona mbona araje umukuru wabo yari akuye igikoma ku mbabura ateretse isafuriya hasi ngo ajye gusuka icyo gikoma mu iteremusi tugiye kubona avuye n'iya gatera no muri ya safuriya y'igikoma ye bi umwana yunuka tureba tuba nk'ibiragi tubura ibyo tuvuga turaceceka tutwaye umwana kwa muganga umwana ararana na nyina iyo kwa muganga ndyamye nijoro ijwi ry'imana rirambwira ngo biracyaza ingaruka ziracyaza wacecetse arinda ugucecekesheje ndavuga nti noneho mana nzaceceka ari uko ucecekesheje nta kundi ngibirahira wa mwana wanjye ubu ntiwamenya ko yigeze agwa mu isafuriya y'igikoma none ndabivuze n'uyu munsi kwa kane hatagira umwana wanjye wongera kugwa mu gikoma cyangwa ngo ahure n'izo mpanuka zindi iki ni ikibo rero basize aha kugira ngo uko umutima bikwemeje uzane icyo gitambo amahoro y'imana abe muri mwe turatanga icyo gitambo nanone mfite wa karirimbo hano nkaririmba dutandukane ntacyo dupfuye karibu rero dore ikibo kiri hano nawe ihute ubundi ibindi hanyuma urakoze mana iguhe imigisha nshuti yanjye
uyu muhungu Imana imuhimigisha imuhiki
umuti wacyo warabonetse wo guhangana n'ibigeragezo umuti wacyo warabonetse wo guhangana n'ibigeragezo ukabisuzugura ukabisuzugura ukubisuzugura ukabifata nk'ibitariho ukabigenda hejuru bahura n'abamwe babisunika bakakubaza amakuru yawe uzababwira uti ni meza kuko Yesu ari muzima uzababwira uti ni meza kuko Yesu ari muzima ikindi kirakomanga EAP wagira ngo uze kimwe kumva ikindi kirakomanga EAP kingura kinjire n'igitangira kwisararanga kihanganije gituze n'ubutari ubugarakeye wagira ngo uze kimwe kumva ikindi kirakomanga EAP wagira ngo uze kimwe kumva ikindi kirakomanga EAP kingura kinjire n'igitangira kwisararanga kihanganije gituze n'ubutari ubugarakeye umuti wacyo warabonetse wo guhangana n'ibigeragezo umuti wacyo warabonetse wo guhangana n'ibigeragezo ukabisuzugura ukubisuzugura ukabifata nk'ibitariho ukabigenda hejuru bahura n'abamwe babisunika bakakubaza amakuru yawe uzababwira uti ni meza kuko Yesu ari muzima uzababwira uti ni meza kuko Yesu ari muzima twese hamwe twese hamwe umuti wacyo warabonetse wo guhangana n'ibigeragezo umuti wacyo warabonetse wo guhangana n'ibigeragezo ikiza ukabisuzugura ukabisuzugura ukabifata nk'ibitariho ukabigenda hejuru wahura n'abamwe babisunika bakakubaza amakuru yawe uzababwire ngo iki amagambo bakabarahuru bose uzababwire ngo ni meza Yesu ni muzima mwaguruke dusenge mwaguruke dusenge ndabashimiye Imana ibahe imigisha tutongeye kubonana heza ni mu ijuru ariko mu gatondo ho ndabandi hano nyuma ya saa mbiri nibwo nabagiye twafatanyije ibihe byiza ni ukuri Yesu abampera imigisha dusenga Imana ndagushimiye kubw'ijambo ryawe ndagushimiye kubw'igitambo ndagushimiye kubw'abantu bawe warinze ndagushimiye kubw'ubuhamya ndagushimiye kubw'amashimwe nuhabwa icyubahiro kwabanye natwe mu izina rya Yesu Kristo shigikira abantu bawubuzuza umwuka wera bashigikire iyi si turumva mu bushakashatsi bwinshi turumva bari kubumba za robo kugira ngo bazashobore gutuma zishingiranwa n'ab'Imana yaremye turi kumva ubushakashatsi bwa Michael Chipu turi kumva mu izina rya Yesu Kristo turi kumva ibiriho muri iyi si turi kumva ikoranabuhanga n'iterambere icyamamana abantu ukabakuza mu buryo bw'umwuka ukabasobanurira iby'iminsi n'ibihe ukabaha kwitegura ko Yesu aje kujyana itorero twirukanye abadayimoni twirukanye imbaraga z'umwijima ibyatwasamiye ubyicaze ubifunge iminwa ibyaduhagurukiye ubyicaze ijambo ryaguce mu mitima
mana mu izina rya Yesu abatakuzi babimenye iki cyari igitambo cy'abana nigikure y'impanuka ku bana bacu nigikure y'impfu zitunguranye ku bana bacu nikizanira imigisha ingo z'abana z'ababyeyi iki gitambo mana gikure y'imivumo ya karande n'iy'ibisekuru mu izina rya Yesu Kristo iki gitambo gikingura ijuru Imana imanurira abo yaremye imigisha turabigushimiye icyubahiro kibi cyawe nutegeke byose bikumvire kuko amavi yose azagupfukamira haleluya ijambo rya rikomeze kwamamara mu mitima y'abayumvise muri iki giterane harimo abarwayi harimo abarwaye amaguru hari abarwaye imitsi hari abarwaye diyabete hari abarwaye impyiko hari abarwaye amara hari abarwaye ibifu hari abarwaye imigongo hari abarwaye kanseri hari abarwaye amatwi hari abarwaye imitwe hari abarwaye amaso hari abarwaye imihogo abarwaye ibikanu abarwaye imyijima abarwaye ibihaha abarwaye malariya abarwaye empatite mu izina rya Yesu dusenye inyubako zose satani yubatse ku buzima bw'aba bantu indwara nizicecece witavuga imana bicecece mu izina rya Yesu Kristo imbaraga zimira izindi zize ku bantu bawe ababyeyi batwite turabasengeye nibabyare nk'abagore b'abaheburayo nureme mu nda yabo habe hazima mu izina rya Yesu Kristo abantu babone ukuboko kwawe turabigushimiye mana abantu nibakira bazagushimira imbere y'iteraniro rigari uzarindira abana bacu mu mashuri uzabaha ubwenge n'ubuhanga n'ubumenyi no kuvumbura bazaba bakomeye muri iki gihugu ndetse kuko isi nibi uzarindawe uzabakomereze no hanze yacyo icyubahiro kibi cyawe tugukomeye mu mashyi usabye imana mu izina rya Yesu Kristo reka tukuvugirize impundu izo mpundu ni izawe izo mpundu ni izawe ayo mashyi ni ayawe mu izina rya Yesu urakoze data Amen. Hallelujah.